baza muri shike aho nkorera yinjira koridoro aho dukorera mwambike ribaya mwambike sujipe nakenda kimbere k'abagore kariso nibinashoboka muhe na pade kotex mushyirireho natubere atege n'igitambaro tunamumakiye abagabo bamuherekeze tumuherekeje neza mwese mu ruhando rw'abagore mumukore bride show mumuduhereze tumwakire mu cyiciro cy'abagore rero mbabwira ikintu mpfana Gabi ntuzi umwanda ukamuzaho aza noneho afite umwanda wamujeho mu nzara amazira ntoki buretse navuze umwanda tuza twicaranye mu modoka nkabona umugore umuntu begeranye ari baragira gutya turaza tugeze mu rugo umugore yagera ambwira ati ntakubeshye napfuye meze nabi nabyimbye inda nicaranye n'umugabo uri kunuka umwanda wo muri toilette ndavuga nisuye nguriya ntereka reka bimubeshye ati ntimujye kagwareka ati paste atugenda umurebe mu nzara namutinye kubera ko ari umushumba noneho parinjira mu rugo gusaba irembo murabizi ko bifata iminota nka 30 yego wa mugore arambwira ati nukuri kose uyu mugabo mu musohore noneho mbura ukuntu mbibwira nde Pasteur Dieudonné noneho ndamwegera ndamwana dade ese Gabi buriya ntabwo umuntu yaba musohoye tugakora gahunda zacu umusohoreye iki ntabwo nakimubwiye nari natinye kubivuga nanjye gusa narebaga utuboro nkatubona mu nzara koko kandi koko dufite umwuka mubi uwo mugore akaba ari umugore umukire cyane ndetse w'umusirimu noneho nanjye ngira ubwoba urumva nge rwose umuntu w'umugabo umupasiteri ni wo kubahwa ngira ubwoba mbura ukuntu mbivuga mbwira Pasteur Dieudonné noneho Gabi turamusohora wibaza umuntu w'umugore ukuze gutya wiyita umukozi w'Imana wicara kuri kamera akubaho ku mugabo utaruwe agatesha agaciro umugabo utaruwe hari igihe umuntu yicara akavuga ngo yabonanye umuntu ngo amazirantoki mu nzara we wicaye uri kubivuga yicaye kuri kamera ari kubivuga we ayatwaye mu mutwe kuntu ari n'injiji ntazi no gutandukanya ibintu n'ibindi ni ugupfa kurokopa gusa fuka ibije mu kanwa kawe byose fuka Imana irapfusha mwarangiza mugaseka ese mwebwe ko iyo mupfushije murira kubera iki Imana ipfushije museka mwe murabona Imana itarapfushije umuntu wahoze simpakanye ko uyu mugore atavugaga ijambo ry'Imana pe ku makuru mfite rwose no ku makuru mpabwa aturuka mu gikari ngo ahahise nubwo mujya muhavangamo izindi dosiye zira dosiye ngiye sinjya nzimukubitisha kubera yuko nzi ko uyu mugore ngo yarasengaga n'amashitani n'amajini n'ibiki byose ngo biri mu muntu bigasohoka ngo yari afite amavuta pe none reba aho yagiye agakonkoboka ngaha hari agezaho kwicara akavuga umukozi mugenzi we w'Imana ko ngo yamubonanye ngo amazirantoki mu ntoki ngo ko ngo azagenda kwamwambika isutiye wagashyiraho n'akakariso k'imbere k'abagore ngo ntiyibagirwe na padi wagacomekaho n'utubere Imana itamuhaye we arabizi neza ko Imana imurema ayo mabere ntiyayamuhaye kuko yari imuremye nk'umugabo we ahisemo ko kuvuguruza Imana ko azayishyira ako uyu murabona cyari kiri umukozi w'Imana cyangwa bwa umukozi wa Satani mwebwe iyo mupfushije abantu banyu murarira nk'abantu bagize ibyago none Imana yagize ibyago irapfusha ndi gukomeza kuvuga iri jambo ngo Imana yarapfushije nuko ngo uyu mugore rwose mbere ngo hahise yari umukozi w'Imana byanyabyo rwose utanamwumva na bene aya magambo yininjije ahubwo itazi naho yerekeza kuko sinumva ukuntu nubwo baba bavuze iryo jambo rimotiva abantu ukongeraho ibitutsi nk'ibi ngibi wubahuka umuntu kabone nubwo yaba yakugomeye pe iryo jambo ku bwanjye ntiryaba rikiri motivation speech ku bwanjye wavuze ijambo rimotiva ukongeraho ibi bitutsi wubahuka umuntu ku bwanjye ntabwo naba nkibaye motivated never sinumva ukuntu uyu mugore ahora aza buri gihe yiriza ngewe ngo barangira ngo ngewe ngo rwose ngo icyo mpfa n'uyu muntu ese mugore umuntu wese mugiranye ikibazo kubera amabi yawe n'amangambure yawe kubera ibibi byawe biba byagiye hanze bakabyeexposinga umuntu wese ubishyize hanze bita biheraho ko ngo icyo mupfa ngo icyo kuziza urakizi byatangiye uvuga ngo korode mu impamvu akuvuga
ngo icyongwa kuziza ngo urakizi ngo waramwimye. Ubwo ndi kubereka impamvu uyu mugore aza kugira ngo ahishire amabi ye n'umwanda we, aza agatwistinga inkuru ngo y'ikintu ngo uwo muntu bapfa ari kumuvugaho, agahita ashaka kugaragaza ibintu, agashyira hanze ibindi bintu bitandukanye kugira ngo atabona uko avuga kuri ayo mabi. Claude aba yexpose zinze anadarapye ubusambanyi bwe, arangije ati jyewe icyo dupfa ndakizi, ati nuko nakwimye. Uyu mugore hanabera n'ikigoryi, ibyo yigisha ngo ahirirwa abwira abantu ngo ntibakisobanure, we nibyo yikorera gusa. Noneho agahita agaruka kwisobanura, none akisobanya kurusha. Ririya jambo ryagushyize hasi ngo wimye Claude, koko uracyafite ku myaka yawe, uracyafite ibintu wimana. Ku myaka y'uyu mugore uracyafite ibintu byo kwimana koko. Uzi ko nsetse. Tubafite product zakora uruhu ku bantu mufite uruhu rwananiranye. Nyuma ya za product zikemura ibintu bijyanye no mu gitanda, twongeyemo n'izindi. Ubu ngubu ariko abantu barambwiye ati rayo uzamumbariza ati nipu uzabanza umpimire. Barazifashe se. Bashaka kubanza gutera icyumvirizo. Ati kura turangira ibintu wotivurishije. Ariko se bazi gute ko mfite ikibazo? Oya barambwiye ati uzabanza tubarizere. Nta kibazo mfite. Nta kibazo mfite. Ikibazo umuntu mpereza iriya miti n'ufite ikibazo. Ubwo ndavuga b'abadamu bafite ikibazo cyo kubura ubushake no kubura amavangingo. Icyo gihe nguha product rero zigufasha gukemura icyo kibazo. Abagabo namwe uzi yuko ukoresha igihe gito cyane mu gihe cyo gutera akabariro. Oya. Cyangwa se ugacika intege mu gihe cyo gutera akabariro. Akamadiko. Cyangwa rwose umugabo akakubwira ngo sheri dutangire kuganira ngo rega nashoje. Shaka ngo ukemure icyo kibazo, ndaguha product aho waba uri hose zikugeraho ugakemura icyo kibazo. Nawe rero nimba uzi ko uruhu rwakunaniye, ufite ibintu by'amatashitashi, ufite ibintu by'ibibara mu maso, ufite ibiheri byakunaniye, uruhu rudafata amavuta, ukabona uruhu rwarumagaye wagira ngo ni umukecuru w'imyaka 50 ari umwana w'imyaka 20. Ibyo bibazo by'uruhu turabitreatinga ukamera neza cyane. Ariko uvuze indwara y'uruhu nibuka oya look at this face. See the face. Oya mujya muvuga ngo reka duhere kubigaragara. Ntuvuze ngo abantu barakubwiye ngo uzasuzume. Reka duhere kubigaragarira amaso bidasaba gusuzuma. Urabona mfite ikibazo cy'uruhu. Oya umeze neza. Ni ukuvuga ngo rero ijya gutera uburezi igira gute? Irabwibanza. Nubwo nta ndwara y'uruhu nigize ngira, ariko uruhu nubwo waba utarurwaye ugomba kurubungabunga, kurushakira ibirungo rukagumana itoto. Ubu si imyaka yanjye urabona yakura nyibabwire 90. Kiyoni twavukiye rimwe cyarapfuye. Tuguha product samavuta preke byabikaragashe baha abantu bavangavanze. Tuguha product ni product z'umuti. Reka mbyita umuti gende ne kubyita amavuta. Uruhu rwe rukagira itoto, rugakura, rukasa neza, rukabengerana, nyine rugaca. Umuntu afite amafaranga ariko amavuta atamufata. Nawe umbwire. Kwizina ry'Imana. Nawe ujye umbwira. Icyo kibazo rero turagikemura. 7 8 8 3 5 9 6 9 1. Ibyo bibazo byose navuze hejuru tukabikemura bikagenda nka nyombere. Namahoro ariko. Goodbye. I go. Reka dutangire gutya. umwana ukamuza
ntababeshye ndababaye. uyu mugore ni mwe mu mworora. icyo azira ni ukubwizwa ukuri, icyo azira ni mwebwe mwirirwa inkoma amashyi njya mbona mutesi wacu uriya wacu. wibaza umuntu w'umugore ukuze gutya wiyita umukozi w'Imana wicara kuri kamera akubahuka umugabo utari uwe, agatesha agaciro umugabo utari uwe kuri kamera, kandi uyu byitwa ko nawe ari umukozi w'Imana mugenzi we. undebera urwego Imana yapfushijemo abantu, igapfusha ihagaziritse ariko abantu ntibabimenye. nk'uyo yicara akavuga ngo umuntu w'umugabo ngo yamubonanye ngo imyanda ngo yo muri toilette y'amazirantoki ku mu ntoki, akicara. ese byo da nuko tutazi ko ariko kuri, kuko nta bimenyetso arimo atwereka, ariko bibaye ari n'ukuri, ari no kukuri koko byarabaye. birakwiye yuko aza kwicara kuri kamera akahamagara izina umuntu mu mazina ye, yarangiza akavuga ibyo bintu yamubonyeho. ese uyu ni wo muco abanyarwanda tugezeho? uyu ni wo muco abiyita abakozi b'Imana mugezeho? ubu ukwiye kuza ukavuga ngo nabonanye ngo umuntu ngo amazirantoki ngo mu nzara. hari igihe umuntu yicara akavuga ngo yabonanye umuntu ngo amazirantoki mu nzara, we wicaye uri kubivuga, yicaye kuri kamera ari kubivuga, we ayatwaye mu mutwe. kuko sinumva ko umuntu ushobora kwicara agaharabika umuntu, umubyeyi mugenzi we, umugabo utari uwe, umugabo w'abandi kuri kamera muri bene aka kageni, ko aba adafite ahubwo umwanda mu mutwe ari we. njyewe honestly singe mutahana mutumva ko mfashe uruhande, mutumva ngo ndatukanye, mutumva ngo nkozi biki. ku bwanjye uyu mubonamo ko afite umwanda mu bwonko, ahari kujya ubwonko hagiye umwanda. kuko sinumva ukuntu umuntu ufite ubwonko buzima, ufite ibitekerezo bizima mu mutwe we, ushobora kuza akahamagara amazina mu mazina umuntu, akamutesha agaciro bene aka kageni kuri kamera, akamwambura agaciro, kakamwambura icyubahiro cye nk'umugabo. ngo tukwambika isutiya ngo ntibihagije ngo tuguhe na padi, ngo ntibihagije ngo tugushyire na sujipe, ngo ntibihagije ngo tugushyire n'utubere. uko uyu mugore ari ikigoryi yarengereye, ahubwo abantu mutazi no kureba aho isi irimo igana. uyu mugore ni ikigoryi, ni ikintu ntazi kitagitekereza. kuko sinumva ukuntu umuntu Imana yagiye kumurema yamwimye ayo mabere. se wowe urabona ari wowe uri buze kuyamuha? Imana yarayamwimye, wabonaga yuko nta bwenge igira. none wowe ubonye ko bikwiriye ati ndamuha amabere, nindangiza mwambika isutiya, nimwangiza muha kariso k'imbere k'abagore, ati ntibihagije nongereho na padi. ese padi ye mugore, padi ntabwo uzi akamaro zimara ku bagore? uyihaye umugabo ko wumva wowe muri kumwita umugabo no mu magambo uri kuvuga, uyihaye umugabo ngo ayikoreshe iki? padi kwifata biriya byubahiro by'abagore bajyamo, biriya bihe bajyamo bya buri kwezi, abagabo ko batabijyamo, uyimuhaye ngo ayikoreshe iki? nimba atari ugusebanya wari ugamije hano. warangiza ubonye ntibihagije, ati jyewe rwose noneho twagendanye mu modoka, atagenda nuka amazirantoki, ati rwose, ati nti nyuma yo kunuka amazirantoki, ati njya no gusaba ko bamusohora, cyangwa ahubwo nawe wari utwaye mu mutwe wawe yakunukiraga ntumenye. ko sinumva ukuntu waba ufite ubwenge muri uwo mutwe wawe, ukumva yuko wakwicara ukavuga ibintu bisa bityo kuri kamera, nimba atari umwanda wuzuye muri uwo mutwe. uricara kuri kamera ukabwira uvuga umuntu w'umugabo utari uwawe, ukamwandagaza bene aka kageni ngo yaratwaye amazirantoki ngo mu ntoki ngo mu nzara. ese wowe uri kubivuga ubona utayatwaye ahubwo mu mutwe? nta soni. erega yarangiza akabivuga mukajya muri komenti imitima turagukunda mutesi wacu. uzi ko muri ibigoryi namwe, uzi ko nimwe ngo umwamburo ngo woshya ngo umuheto ngo woshya umwambi bitari bujyane. aba ari abantu baragushuka we mugore, barakoshya. hari umunsi uzirukanka ushiduke warenze iwanyu. bagushutse kwirukanka, uzirukanka ushiduke warenze iwanyu, ubundi turebe igaruriro ryabyo. nta soni. ese ubonye umuntu yakuvuzeho ibintu bitari byo, ntabwo bikwiriye ko waza ukicara ukamukosora mu kinyabupfura, cyangwa se ukamukosora mu magambo meza nk'uko ijambo ry'Imana ribatoza, ngo umuntu nagusubwira inabi uzamusubirishe ineza. kubicara ukamwandagaza, ukamutuka, ukamuhindura
ukamwambura agaciro, ukamwambura ikuzo mu bantu, nibyo biri butume yumva igitekerezo cyawe. Ese biriya byo kumwambura agaciro, ukamwambura ikuzo, ukamwambura icyubahiro cye mu bagabo, ukamuhindura umugore ari umugabo, ukamujyana mu bihe by'abagore, ukamwambika amapampegisi n'amakotegisi n'ibiki byose, ari umugabo, uzi ko ari umugabo wubatse, wabyaye, ufite abana nkuko nawe uri umubyeyi, ukamwambura icyubahiro mu bantu kuri kamera, ibintu uri kuvuga uzi ko bizamaraho imyaka n'imyaka, ingoma n'ingoma, uba wumva koko ukwiriye? Ubu koko ibi nibyo birimo turi kwerekera hehe? Turi kwerekera hehe nk'abanyarwanda, aho dusigaye dufata umuntu tukamwandagaza bene aka kageni kuri kamera, tukamwambura agaciro, tukamwambura ubugabo bwe. Noneho abanabera n'ikigoryi, uyu mugore ni n'injiji ngo bamukoreye bridal shower. Bridal shower, uwo muhango wa bridal shower cyangwa se ibyo birori bya bridal shower uzi icyo bisobanura? Ibyo birori babikorera umugore ugiye cyangwa se umukobwa ugiye gushingirwa. Hanyuma se ko wari uvuze ngo uzamwambika utwo gusa, wari ugiye no kumushyingira, ahindutse umugore, ugiye gushyingira ahindutse umugeni. Kuntu ari n'injiji, ntazi no gutandukanya ibintu n'ibindi, ni ugupfa kurokopa gusa fuka, ibije mu kanwa kawe byose fuka. Barakurase ngo uzi kuvuga, usiga uvuga ukavuga n'ibitavugwa. Hari umusuzi ukamushiduke warenze iwanyu, hari umusuzi ukamushiduke ngo bayirase yuko ngo uzi kwirukanka, ngo umwana ngo bamurase ko ngo azi kwirukanka, ngo ari ukankashiduka yarenze iwabo. Hari umunsi uzavuga ijambo riguhagame, riguhagame wibwira yuko ngo ubwo ngo wari urimo uvuga, nta soni. Ese wabanje ukiyambura uwo mwambaro w'ubupasiteri wirwo pastor Mutesi. Hari umupasiteri uvuga ibintu nk'ibyo, warangiza umaje kuvuga umwanda nk'uwo n'amangambure, ukajya kuri altar, usibye ko banayiguciye uri umutubuzi nk'abandi, ngo uri murigisha. Nawe mbabare umbwire nk'ikintu uyu muntu yakwigisha abantu, nk'ijambo yakwigisha umuntu agafashwa, nubwo wahamusanga ariko bwa mbere umubonye. Ukimara kubona ibintu yavuze ku mbuga nkoranyambaga nk'ibi, warangiza ukicara ngo arimo arakwigisha. Umbwire ikintu yakwigisha. Namwe mwarangiza muri comment section, turagukunda mu mabara yose. Uzi ko muri ibigoryi nkawe, uzi ko mufite imyanda mu mitwe yanyu nkawe. Kuki umuntu mutamubwiza ukuri, mworora umuntu kugeza aho abaye ikintazi mu bantu, kugeza ubwo abantu badasobanukirwa uwo ari we? Ibi bintu birandiye mu bwonko. Uyu mugabo batutse, honestly simbizi, ariko abari nk'uwanjye simbizi, sinzi icyo nagukorera jewe, usibye kuza gusa nkakubwira ijambo rimwe gusa rizahora ari kubyina mu mutwe nk'isereri, nta kindi nagukorera. Namwe ariko mugafana ngo yavuze. Umuntu aba yavuze iki? Umuntu nk'uyu nguyu aba yavuze iki aza kuvuga amangambare umwanda nk'uyu mu bantu? Barangiza ngo pasiteri, uzi ko ari mwebwe mutukisha umurimo w'Imana? Uzi ko ari mwebwe mutukisha titre abantu bafite nzima? Ubu pastor Rutayisire zitwa pastor, niyingirwa mu pasiteri y'umugore nawe mwite pastor. Reba amagambo aturuka muri aba bantu babiri, munyihanganire, unambabarire nyakubahwa rwose pastor Rutayisire kuba nkugereranyije niyingirwa mu pasiteri. Unambabarire rwose mbigusaba imbabazi ko sinakabaye ngutangaho urugero nkugereranya niyingirwa pasiteri. Naringiye kuvuga ijambo ntakabaye mvuga, ariko ndarigaruye. Koko jewe ntabwo ndi hano ntukana, nubwo ndi kuvuga aya magambo n'umujinya mwinshi n'uburakari, nuko nabonye mwese mumeze nk'abari gufana, mubagarira ibintu, mugenda muca ku ruhande, mushyigikira ibintu by'amafuta, umwanda nk'uyu rubbish. Nta soni. Ngo pasiteri, ngo pasiteri wacu turagukunda. Iba wicara ugashyigikira umwanda nk'uyu nguyu umuntu aba yavuze, wakumva ngo umukunda icyo kintu, uri ikigoryi nkabo. Imana irapfusha mwarangiza mugaseka. Ese mwebwe ko iyo mupfushije murira, kubera iki Imana ipfushije museka? Mubona mutapfuye kera ahubwo namwe? Mwe murabona Imana itarapfushije umuntu wahoze? Simpakanye ko uyu mugore atavugaga ijambo ry'Imana pe. Ku makuru mfite rwose no ku makuru mpabwa aturuka mu gikari, ngo ahahise, nubwo mujya muhavangamo izindi dosiye, ziriya dosiye ngiye sinjya nzimukubitisha kubera yuko birashoboka ko ryari ishuri yari arimo,
njye sinjya mbivuga biriya bintu, sinjya mbasha kuzomera umuntu mu byago yagize, ahubwo gusa mukubitira mu kuza kwishyira hejuru no gushaka kwigira umunyabwenge cyane nk'ibi yakoze. Hariya hoho sindi mukubita amabuye rwose, harandabirekera uko bimeze. Gusa ahahise he handi nzi ko uyu mugore ngo yarasengaga n'amashitani n'amajini n'ibiki byose ngo biri mu muntu bigasohoka, ngo yari afite amavuta pe. None reba aho yagiye agakonkoboka ngaha hari ageza aho kwicara akavuga umukozi mugenzi we w'Imana ko ngo yamubonanye ngo amazirantoki mu ntoki, ngo ko ngo azagenda kwamwambika isutiye, ngo agashyiraho n'akakariso k'imbere k'abagore, ngo ntiyibagirwe na padi, ngo agacomekaho n'utubere Imana itamuhaye. We arabizi neza ko Imana imurema ayo mabere ntiyayamuhaye kuko yari imuremye nk'umugabo. We ahisemo ko kuvuguruza Imana ko azayishyira. Ako uyu murabona cyari kiri umukozi w'Imana cyangwa ubwo yaba umukozi wa Satani? Hari n'amagambo yo kuvugwa n'umuntu witumwa. Yesu we, namwe mugaseka da, mukumva ngo yavuze ibintu bizima mukanafana. Imana ipfushije ihagaritse, namwe murimo muraseka, ariko muzi ko muri n'abagome. Mwebwe iyo mupfushije abantu banyu murarira nk'abantu bagize ibyago. None Imana yagize ibyago irapfusha? Ndi gukomeza kuvuga iri jambo ngo Imana yarapfushije. Nuko ngo uyu mugore rwose mbere ngo hahise yari umukozi w'Imana byanyabyo. Rwose utanamwumva na bene aya magambo. Kera ngo akifitiye ka naturel ke ataritukuza. Nabonye ikiganiro rwose mbona wa mugani byarahindutse, ataritukuza akiri muri naturel ye. Urumva naturel ndi kuvuga ubwo ni y'uruhu. Kwitukuza simbyisi icyaha pe, nubwo muko babyemera ari icyaha, ariko ngewe mwisi ya societe simbibona nk'icyaha. Nimba yarashaka gusa neza si ikibazo, sose nuko mbibona. Hari n'igihe umuntu abataraниtukuje hari n'igihe umuntu abataraниtukuje ahubwo ari amafaranga yabonetse, kuko ubuzima hano bwarahindutse. Nimba araraga gusa 3 ku munsi cyangwa se akarara gusa 3 mu minsi 3, yarangiza ubu ngubu akabasigaye arya 3 ku munsi cyangwa kanarenzeho, ntabwo uyu muntu yaba agisa nk'uko yasaga icyo gihe. Umuntu ashobora no kuba bayeho neza, arara ahantu heza, ahantu heza, arya neza, afite umuntu umubwira ijambo ryiza, ijambo ryiza barangwa mugenzi w'Imana, ngo uwo muntu akomeze gusa na cya gihe yararaga ubusa icyumweru cyose, ngo akomeze gusa na cya gihe yambaraga umupira wagira ngo avuye kwikorera agataro, ngo ase agende nyine. Haba harimo difference, muranyumva? Ngiye ku bwanjye simushinja kwitukuza, birashoboka ko ari ubuzima bwahindutse agasa neza kandi ibyo ni bisanzwe. Gusa ariko hano nuko ubuzima bwabaye bwiza, nk'uko bwakabaye bwiza mu buryo buri physique cyangwa se mu buryo bw'umubiri, ngo bunakomeze kuba na bwiza mu buryo bw'umwuka. Uyu mugore yapfuye mu buryo bw'umwuka, ahubwo mu buryo bw'umubiri ho rwose yarazutse. Imana imushoboza rwose akazuka hose, akazuka mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'umwuka akazuka, byari kuba byiza kurusha. Ariko byageze gutya mu buryo bw'umubiri arazuka asa neza, arabagira umubiri mwiza, asigaye avuga neza, avuga rwose ashize amanga nta n'ubwoba. Mbere wonaga yaravugaga igihunga n'ubwoba, asigaye aba ahantu heza, asigaye which is good. Iryo ni iterambere duba tukwiye kwishimira. Noneho mu buryo bw'umwuka arapfa. Mbere yazaga kuri kamera ntasoze atigisha ijambo ry'Imana, akavuga n'amagambo rwose akanyura abantu. Ariko ubu nubwo yavuga ririya jambo bimwe ngo yita ngo n'amajambo y'ubwenge baba bamwandikiye, we yita ngo naye ariya magambo mutanagira ngo ari amagambo mwamumenyeho naye. Afite auteur umwandikira, hanyuma akabiboroka akaza kubivuga akita umunyabwenge. Nta munyabwenge uvuga amagambo nk'aya ngaya. Iyi ni injiji ahubwo itazi naho yerekeza, kuko sinumva ukuntu nubwo baba bavuze iryo jambo rimotiva abantu ukongeraho ibitutsi nk'ibi ngibi wubahuka umuntu kabone nubwo yaba yakugomeye pe. Iryo jambo ku bwanjye ntiryaba rikiri motivation speech. Ku bwanjye wavuze ijambo rimotiva ukongeraho ibi bitutsi wubahuka umuntu, ku bwanjye ntabwo naba nkibaye motivated, never.
rero araza agatabuka akavuga ibintu by'amangambure mugafana Mutesi wacu turamukunda mumukunda iki. Next episode nyuma y'iki kiganiro hari amajwi ndibuze kubumvisha mukarwara amatwi mukazana injereri mu bwonko. Hari amajwi ndibuze kubumvisha mugacura injereri mu mitwe yanyu, kuko sinumva ukuntu uyu mugore ahora aza buri gihe yiriza ngewe ngo barangira ngo rwose ngo icyo mpfa n'uyu muntu. Ese mugore, umuntu wese mugiranye ikibazo kubera amabi yawe n'amangambure yawe, kubera ibibi byawe biba byagiye hanze bakabyeexposinga, umuntu wese ubishyize hanze bita biheraho ko ngo icyo mupfa ngo icyo akuziza urakizi. Byatangiye uvuga ngo Korode ngo impamvu akuvuga ngo icyo ngo akuziza ngo urakizi ngo waramwimye. Umwima ibyo ufite nta bandi bagore babifite. Yari kujya no kubisaba atiriwe yandavura kuri wowe w'ikinyabupfura gike. Ati ubwo ndi kubereka impamvu uyu mugore aza kugira ngo ahishire amabi ye n'umwanda we, aza agatwistinga inkuru ngo y'ikintu ngo uwo muntu bapfa ari kumuvugaho, agahita ashaka kugaragaza ibintu agashyira hanze ibindi bintu bitandukanye kugira ngo atabona uko avuga kuri ayo mabi. Korode aba expose zinze anadarapye ubusambanyi bwe, arangije ati gewe icyo dupfa ndakizi, ati nuko nakwimye. Uyu mugore hanabera n'ikigoryi, ibyo yigisha ngo ahirirwa abwira abantu ngo ntibakisobanure, we nibyo yikorera gusa. Noneho agahita agaruka kwisobanura, none akisobanya kurusha. Ririya jambo ryagushyize hasi ngo wimye Korode, koko uracyafite ku myaka yawe uracyafite ibintu wimana. Ku myaka y'uyu mugore uracyafite ibintu byo kwimana koko. Uzi ko nsetse ubu ku myaka yawe ngo waramwimye, ubu ku myaka ufite aha ugeze uracyafite ibintu byo kwimana koko. Korode abavuyeho, haza wa mudamu ngo batwariye umugabo, nabo baraje twistinga inkuru ati ibyo dupfa ndakizi, icyo nziza ndakizi, uranziza ibi. Ni ingero nyinshi mwagiye mubona, reka mpite mbaho urugero rw'ejo bundi kuri wa mugabo muri Rurinda hari umwe yahaga sheke y'igicupuri, bya sheke ya Ruburika. Muribuka yuko kuza kwisobanura yisobanurishije amateka y'uyu mugabo amwandagaza amusebya. Ngewe ndi uyu mugabo nari gutanibukanka muri ribu gutanga ikirego, kuko ikibazo nari ifitanye nawe cya sheke nta hantu cyari gihuriye n'amabanga y'ubuzima bwanjye, uko nywa inzoga cyangwa se ngize gute. Mwarabibonye nkaho yasobanuye ibyabaye, aza kuvuga ngo iby'umuryango w'uyu mugabo yamubwiye ngo ko ngo anywa inzoga ngo agasinda ngo ntarira abana neza, kuko yakoze ibi na biriya bikureba iki ko ari iby'uriya muryango, kutari n'umuvugizi wawo. Ikindi iyo uzi ukisobanura ku mabi yawe wari wakoze n'ubutubuzi bwawe kuri sheke, kuza kuvuga iby'umugabo anywa n'ibyo atanywa, uko asinda n'uko adasinda, bihurira he na sheke? Ko biriya buri kugira ngo ujijishe muzamurebe. Kandi umugore iteka iyo ibintu bimuvuzweho araza, umuntu wamuvuze ibyo cyangwa umuntu bafitanye ikibazo akaza agahita ahimba inkuru byo gutubura. Muraje mu birebe na wa wundi bafitanye ikibazo mu minsi yashize ngo cy'imyenda, nawe muraje murebe ukuntu agiye kumuhimbira, agahita ahimba ibintu akaba ari byo aza gusobanura kugira ngo abantu bamugirire impuhwe, akaba ari byo bumva ngo Mutesi wacu arengana. Ako mwe ntabwo ko hano mubera ibigoryi mutanagira n'ubwenge, murinjije nkawe. None ukuntu ari ikigoryi nawe wagira ngo abantu ababwira aba yabanje kujonjoramo abantu bafite ubwenge bumuruta, kuko we ntabwo afite, bari buze gusesengura amagambo avuga n'uburyo yavuga. Ariko iyo ukina ikarita ugahora ukina ikarita, ubumva utari ikigoryi, uba wumva abantu mukina bari muri uwo mukino. Iyo karita batayizi ko ari ukinisha buri munsi. Uretse muze kureba mu kanya niyisobanura, nimba kugira ngo ndababeshya, muraje murebe mu kanya niyisobanura kuri wa mudamu yambariye imyenda akamukuburira ku myenda yishyuriye, akajya kuyizengurukana ibiganiro, yarangiza akamuha ibyo amajije kwambara. Muraje murebe ukuntu abyisobanuramo, arisobanura azana amabanga y'uyu mugore. Twaganiriye ibyo nziza ndabizi, uranziza ibi na biriya. Ese weye mugore, abantu bose ubisi yose irakwanga. Noneho nibi bintazi bihora bigushuka bikoshya, wabe
twagira umuntu wacu mumugirira ishyari. Iriya shyari uyafite iki abantu bamugira ishyari? Uwo utagira ishyari umukire wa mbere ku isi, waba utagira ishyari umukire wa mbere mu Rwanda, waba utagira ishyari abantu bafite ubuzima bwiza bunarenze ubw'uyu mugore utafite n'icyo afite, masikini nk'abandi bose, ukagira ishyari kuko afite iki wagira ishyari? Ahubwo nuko mudashaka ko abantu bamubwiza ukuri kugira ngo ahindure iyi myitwarire ye mibi inamugayisha ikanamwambura n'agaciro atanazi. Nk'aya magambo yamwambuye agaciro nuko atabizi, ahubwo abona imbwebwe nkamwe mayibobo zirirwa zimushuka ngo ziramukunda, akagira ngo sigaranye abantu kandi abantu nyabantu bamushizeho, abantu batekereza, abantu bafite ubwenge, abantu bazima. Baramurebye abona nta kintu bafite, baramureka bamushiraho. None mwebwe muririrwa turagukunda, nawe yabisoma niyo mitima yawe buri kamushyira mu ntuza. Ese iyo muvuze ngo muramukunda ko tutarabona mwamuhindurira ubuzima ngo ave mu butubuzi, ko tutarabona mwamuhindurira ubuzima ngo ave mu bujanja n'ubucakura n'ubutiriganya yirirwamo, mwarangiza ngo muramukunda? Ntabwo mumukunda, twe tumubwiza ukuri, nitwe tumukunda, kuko azajya yicara yitekerezeho abone koko ko ibintu akora atari byo. Kandi uyu mugore ashaje, umva ugize amasaziro mabi. Yesu we, Imana izandindira amasaziro nk'aya, Imana yo mu ijuru izandinda amasaziro nk'aya. Ikintu kimbabaza gusa ni abana baba bakomoka ku bantu nk'aba, baba bazasigara bahangana n'ingaruka z'ibintu cyangwa se z'umwanda abantu nk'aba barateje ku isi. Hamwe umwana atambuka ngo dore umwana wa mugore, uriya si mwene nguri nka nyoko, uranyumvira ikintu ubusize ku isi, uranyumvira umuvumo na karande ubibye mu bana bawe, ngo aha ngo uruwa nyoko, ngo nyoko se ngo wese ngo nyina niko yahoze, ngo nyina niko yamye. Hahandi umwana amateka yawe amuzengereza, akamumena impanga, akamumena ubwonko, umwana akabura ubuhungiro handi agira agahinda gakabije akaba yaniyahura. Warangiza ukumva yuko ibintu ukora ari. Ese ufunze umunwa wawe hari uwaza akakubumburuka ngo uvuge? Ariko muzi imbaraga ziri mu kuvuga, muzi imbaraga ziba mu kwisobanura, muzi ufunze umunwa wawe. Buriya hari ibintu byinshi abantu barokoka kuko bafunze iminwa yabo. Nguho urugero, ifi mu mazi buriya itafunguye akanwa kayo ntago yagwa mu mutego, yagwera yese kandi uwayiteze yatagetinza akanwa nyine. Ikomeje ibumbye umunwa wayo ntiyasame, ntago yagwa mu ndobani, yayigwamo iteze. Akenshi rero urwo rugero ukumvishe ko iteka iyo ufunguye umunwa wawe ku bintu bitari ngombwa. Ubu n'iki kiganiro sinakabaye nkigukoraho yuza kuba utaruhatse uriya mubyeyi. Rwose nta n'umwanya nakubonera, ariko nabirebye numva ndarakaye. Rimaze iminsi nanjye ntimereye neza, nirwariye, ndabireba numva ndarakaye, ndavuga nti ariko nk'uyu kubera icyo abantu batamubwiza ukuri, kubera icyo abantu batamuha ikibonezamvugo ngo nyine bamubwize ukuri, bahora bakofatafata mu kibuno binginga wacu nde wowe urinde mu bantu birirwa ugeza aho usebya abantu bene aka kageni ngo uri mutesi wabo bandi, ega bakagushyira no mu mafuti. Rwose biriya bikorwa ujya ukora byo kujya gufasha abana, ngewe ntari buze kwemeza 100% ko biba birimo ubutubuzi byose. Hariya nanjye amanota ndayaguha nkavuga nti indabo zawe baziguye. Rwose avuga ni credit muzimere uyu mubyeyi yakoze igikorwa twebwe cyatunaniye tutabashije gukora. Ariko iyo bigeze ahantu nk'aha utangiye gutandukira kandi hari ibintu byinshi cyane bakabayikora, ushobora kuba udafite ibyo ujya gufashisha abo bantu pe, ariko basi bafashisha ijambo rizima. Umuntu ushobora kutamufasha mu buryo bw'ubutunzi cyangwa mu buryo bw'ibifatika, ariko ukamufasha mu buryo bw'amarangamutima. Wataye ijambo, Bibiliya yishyize hasi, ubu yagasonga bugari nk'abandi. Nta soni.
ese wakwidekara ukajya mu mihanda tukajya twirirwa twesurana nk'abandi ukava muri uwo mwambaro w'ubupasiteri ese ubundi ubwo bupasiteri ubukorera gira urusengero nta soni ndumva mvuze amagambo menshi bitari ngombwa next episode ndaza mbere ku kuntu uyu mugore buri munsi ahora akina victim card ahora playing a victim card kandi ari umunyamabi byahereye kuri Claude tumwita ishyano nubwo nawe yakabyaga nyine nawe agashyiramo ibintu byinshi ariko hari umuntu watekerezaga kure yararebaga akitegereza mu kuza kwisobanura ati cyo Claude dupfa ndakizi nuko namwimye ku myaka yawe uracyafite iby'uwimana arangije biza ku mugabo bije kuri Gabi ati ikintu dupfa ndakizi ati nuko nagusohoresheje mu bukwe ati waje ufite umwanda mu ntoki kuko yamuvuzeho ahise ahimba inkuru y'uko ngo yaje afite umwanda mu ntoki noneho ngo niyo mpamvu ngo icyo kintu ngo nicyamuziza ese icyo kintu umuntu yakikuziza ko Gabi tubona ari umuntu uri sage kandi usobanutse yahangana nawe kuri icyo kintu cyangwa ahubwo yakwisubiraho kuko bibaye ari ukuri sibyo ko ntahamya ko ari ukuri muze kwitegereza ibiganiro uyu mugabo yagiye akora ahantu henshi ni umugabo uri very clean ngewe mwitegereza kuri kamera n'izo ntoki nge nazigenzuye uwari kuvuga ngo zari zirimo umwanda nazigenzuye nta hantu zihuriye n'iz'uyu mugore wagira ngo yacukuye ibijumba yotsa nyirarunonko intoki ziri clean inzara ziri clean ntabwo rero ari umusazi kuri urwo rwego rw'uko yajya mu bantu muri ziriya ntoki nabonye zibengerana kuriya afite umwanda mu nzara koko iba atari gusebanya k'uyu mugore urwo ni urugero rwa kabiri mberetse ko uyu mugore apurayinga victim card akaza guhimba inkuru ngo y'icyo ngo abantu bamuhora ubwo araje avuga ko ngo Gabi ngo impamvu amuvugaho ngo aricyo ngo amuze ngo icyo dupfa ndakizi ngo ni iki mwitege bwa gatatu biza kuriya mugabo wa sheke ati nawe icyo nziza ndakizi nuko namenye yuko ngo anywa agasinda ariko abantu bahora bakuziza ibintu abiriye ese wowe uri igiki mu bantu uri yihe zahabu ufite upima amagarama ngahe muri zahabu kugira ngo tumenye yuko bakuziza ko ufite uri ibuye ry'agaciro rihenze munanyihanganiye ndarakaye ndabashimiye cyane wakoze subscribe nawe wayikoze ndagushimiye nawe utarayikora ndakwinginze kandi akumukara nimba nabubonye nkoze ikiganiro kitagushimishije ubireke nge nkunda kugira ukuri kwinshi ubireke rwose nta kibazo ntabwo ngewe nzareka kubwiza umuntu kuri ngo kugira ngo abantu batandebe nawe rwose ufite igitekerezo cyawe uko gisa kose na bandi mujya mutuka muri comment section bakwakiriza ikawa n'icyayi ndagushimiye cyane dure muri video kurikira akagaruka bye. Iyi nzu mureba iri kugurishwa ihereye Kanombe musi y'ikibuga cy'indege ku muhanda wa kaburimbo neza. Iyi nzu ifite ibyumba 5 ndetse na douche na toilette enye mu nzu, ikaba ifite dressing room cyangwa se urwambariro, ikaba ifite stock yo mu nzu, ariko kandi by'umwihariko ikaba ifite n'amazu yo hanze mu gikari harimo ibikoni byo hanze, amadushe n'amatoilette byo hanze, amazu y'abakozi ndetse na stock zo hanze. Iyi nzu rero ikaba ifite uburyo yubatsemo byihariye kubera yuko ifite ubusohokero cyangwa se imiryango isohoka hanze igera muri 6. Igikoni gisohokera ukwaho, ibyumba cyangwa se koridoro isohoka mu gikari uturuka mu byumba hafite ubusohokero ukwaho, n'umuryango usohoka kuri salo ukwaho, n'umuryango usohoka kuri master room yo hasi ukwaho, ndetse n'imiryango 2 isohokera mu cyumba cyo hejuru ukwaho. Iyi nzu rero nkuko muyireba ifitemo n'ibikoresho bishyashya, ushobora kuyigurana n'ibikoresho cyangwa se ukayigura nta bikoresho, byose biremewe. Ikaba iri mu kibanza kingana n'ubuso bwa 345, ariko kandi iyi nzu ifite umwihariko kuba ifiteho na installation y'amazi ashyushye. Water heater iriho ifite litiro 150, ariko kandi nakoresha imirasire y'izuba, nta kibazo cy'umuriro wakwirirwa ugira. Iyi nzu rero ikaba ifite abaturanyi, inzu zigeretse gusa, urumva ko ahantu iri muri location ni nziza, ni heza kandi ikora ku muhanda wa kaburimbo neza.
iyi nzu rero ikaba iherereye Kanombe nk'uko nabivuze ku Gasaraba munsi y'ikibuga cy'indege neza. Uramutse ushaka kuyigura cyangwa se ukayirangira uwayigura, wahamagara kuri izi nimero 0788 cyangwa se ukatwandikira kuri WhatsApp tukaba twakugezaho iri ukayisura, cyangwa se tukavugana uramutse uri muri distance ugaduhuza n'uwagufasha kukurebera ko ibyo twavuze ariko kuri iyi nzu rero nk'uko nabivuze irimo ibikoresho bishya nayo iracyari nshya.